Uburusiya bubashije kumena umuceri nanone mu bwamaneko bwabo cyangwa ubutasi bwabo tubari ko tubivuga nanone babashije gushira ukuri hanze kubiri gupangwa na Ukraine kandi binyuze mu bazungu barimo barategura gukoresha imbunda z'uburozi zamaze koherezwa zivuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uburusiya amakuru burayafite atari ivumbi ariyo mpamvu bwemeye kuyashira hanze ngo bubitangaze hakiri kare. Hari imbunda za weaponsi zazohererejwe mu cyumweru gishize Ukraine noneho zikaba ziri gutegurwa gukoreshwa cyane cyane mu burasirazuba hano muri Donetsk ndetse na Luhansk. Ndagusuhuje nanone ngo ayikaze kuri Rwanda Paparazzi TV ni very frank nkuko bisanzwe ikaze kuri mwese abo tugiye kubana namwe muri aya makuru ndetse tugakomezanya kugeza tuyasoje. Nizere ko mwese mwamaze kufata inyakira amajwi zanyu ngo tujyane mu makuru. Niba uri tayari ukaba wamaze kuhagera Imana iguhe umugisha kuko tugiye kubana mu makuru atari ivumbi tubagezaho akanya buri kanya. Ndakwibutsa yuko amakuru yacu aba ajyaho buri saha ntukagutwe ibingibi bikujyemo ujye ubyibuka kandi ahera saa 11 za mu gitondo mu kadomo tugakomezanya mpaka hafi mu masaa 6 y'ijoro. Icyo nakubwira cyo yureba ku isaha yawe buri saha tuba twapudetinze urumva ko twavuguruye kugira ngo murusheho kujya muryoherwa. Tekereza umunsi buri saha tugukubita amakuru. Ibyo ni hehe wabibonye? Ndashaka tujye tubana buri kanya tubakubita amakuru mwebwe muri aho gusa muri kumva nta kindi. Twanagiye turi butinde cyane. Uburusiya bubashije kumena umuceri nanone mu bwamaneko bwabo cyangwa ubutasi bwabo tubari ko tubivuga nanone babashije gushira ukuri hanze kubiri gupangwa na Ukraine kandi binyuze mu bazungu barimo barategura gukoresha imbunda z'uburozi zamaze koherezwa zivuye muri Leta Zunze Ubumwe za Amerika. Uburusiya amakuru burayafite atari ivumbi ariyo mpamvu bwemeye kuyashira hanze ngo bubitangaze hakiri kare. Hari imbunda za weaponsi zazohererejwe mu cyumweru gishize Ukraine noneho zikaba ziri gutegurwa gukoreshwa cyane cyane mu burasirazuba hano muri Donetsk ndetse na Luhansk zikaba zigiye gukoreshwa mu buryo butarimo kurobanura ngo ni ku basirikare b'Abarusiya cyangwa abaturage n'abantu bose bazaba bari mu gice bazaba bari gukoresherezamo izi mbunda bari kurwana. Uburusiya buvuga ko ari kenshi cyane bugenda butanga amakuru nk'aya ngaya ku miryango nko muri UN ndetse no mu bindi binyamakuru bitandukanye ngo ariko ikintu kibababaza ni kimwe gusa nuko ibyo bababwira ndetse bakunda gutangariza isi ntabwo bajye babiha agaciro ngo barabivuga bakabyumva bagafata ayo makuru babahaye bakayashira muri puberi bakajugunya. Uburusiya buvuze ibi nyuma y'uko bwari n'ubundi bwagiye butangaza amakuru ndetse kuri kino gihugu cya Ukraine bagenda bavuga imipangu Ukraine yabaga bamaze kuyishiramo yo gukoresha ibintu bimwe na bimwe noneho ugasanga Uburusiya bwabitangaza biciye mu butasi bwabo. Ibi ngibi abazungu basa naho bibanukira kumva yuko umurusiya hari amakuru yazanye yerekeranye kuri Ukraine cyangwa ibyenda kuhakorwa ngo nta munota n'umwe bajya bashobora kubiha kugira ngo babashe kubyumva. Umurusi avuga ko nubwo baba badashaka kubyumva ariko amakuru bo baba bayasohoye bamaze no kuyatanga. Aha ngaha muri Donetsk na Luhansk niho cyane cyane Ukraine ngo ishaka gukoresha izi mbunda za weaponsi zirasa uburozi ku buryo zitari kuri target y'abasirikare gusa ahubwo ibice bazazikoresherezamo kandi naho hari n'abaturage muri bamwe bemeye kujyana n'Uburusiya muri gahunda zabo. Rero Ukraine ngo nyuma yaho bamariye kubahiza weapons abanyamerika babahaye izi mbunda ndetse n'Abongereza bavuze yuko bazahita babyegeka ku Burusiya ko aribwo bwabikoze kuruta uko bavugisha ukuri ko byakozwe na Ukraine. Uburusiya buvuga ko
ubwo bwiteguye kuzerekana ibimenyetso vuba cyane ngo kuko umupango bawugeze kure ndetse ngo ni nayo mpamvu Uburusiya bwakomeje kujya bugerageza kwerekana ukuri kubiri gukorerwa muri Ukraine ngo ariko abazungu kugira ngo babihe agaciro babigenzure barebe ko ibyo Uburusiya buvuga byaba bifitanye isano n'ibyo baba bari gukora ntabwo ngo bigeze babasha kubiha umwanya ngo babe babitekerezaho cyangwa babe bashobora kuvuga bati reka dukurikirana aya makuru turebe niba koko ibyo Umurusi aba yatangaje ari byo ngo ahubwo bafata amakuru babahaye bakayashyira muri puberi bakajugunya ibi rero birushaho kurakaza Uburusiya kuko ngo kenshi iyo hagize ikiba muri Ukraine ndetse cyica abantu benshi cyangwa se ari nk'imbunda yakoreshejwe ikaba ifite ubumara nk'ubwo bakayibarasa mu baturage cyangwa mu bandi bantu byanze bikunze bagapfa ngo kenshi bahita babyegeka ku gihugu cy'Uburusiya kuko bazi yuko Uburusiya bufite imbunda za karundura za weaponsi gusanga ariyo mpamvu bahita babigereka ku gihugu cy'Uburusiya kugeza ubu rero bakaba babivuze kugira ngo ejo nibabibona cyangwa se ryari bakumva ko habaye ikintu cyica abantu cyabaye muri iyi ntambara ejo batazongera kwitakana Uburusiya bari kububeshyera bavuga ko aribwo bwakoze iki gikorwa kibi kandi abagikoze babibabwiye mbere ahubwo aho kugira ngo babihe agaciro ugasanga ntabwo bigeze babyubaha cyangwa ngo banabikurikirane banarebe ati kopi imwe twayihaye UN izindi kopi tuziha abashinzwe uburenganzira bw'ikiremwamuntu ariko ikintu kidutangaza nuko tuzibaha ntihagire na comment nimwe bashiraho igaragaza yuko byibuze bagiye no gukoresha research kugira ngo barebe ko ingabo za Ukraine ibyo twazivuzeho cyangwa se abayobozi ba Ukraine ibyo bakiriye cyangwa bashaka gukora muri iki gihugu niba koko ari byo ariko bo baraceceka bakigira nkaho n'ayo makuru batigeze bayamenya ntibitinda ahubwo ibyo bintu bihita biba ndetse bikagira ingaruka zikomeye cyane ku baturage ba Ukraine bagahita babifata bakabigereka ku Burusiya bakavuga bati Burusiya nibwo bwakoze ibingibi Burusiya ubwo bwavugaga aya magambo witwa Anthony Blinken yavuyeyo aravuga ati izo ni kata z'abagabo b'Abarusiya turazizi iyo bafite ibyo bashaka kwangiza cyangwa gukora mu buryo bw'ibanga babanza gusohora amatangazo arimo kuvuga yuko ubu Ukraine hari ibintu igiye gukora byanze bikunze ugasanga nibyo bavuga ngo Ukraine bigiye gukora birangira nta nibyo yakoze nibwo yabahaga urugero aravuga ati muribuka bakiri muri Kherson baba Abarusiya bigeze batangaza yuko ingabo za Ukraine zishaka guhumanya amazi ndetse ayo mazi ngo ariyo abaturage ba Kherson bakoresha na Mykolaiv ngo murabyibuka niba mubyibuka neza basohoye ayo matangazo abivuga kandi mu by'ukuri nta nibyigeze bikorwa na Ukraine ahubwo Abarusiya babaguyemo bamaze kumenya yuko ari bo bendaga guhumanya amazi ni nacyo gihe batangiraga kwitegura kuva ahanga ariko urumva iryo tangazo bari barihitishije mu buryo bwo gushaka kuyobya uburari kugira ngo nibaramuka babikoze bazabeshyere Ukraine kariyo yabikoze ati ese Ukraine yaba yihekura ngo bigende gute kugira ngo ijye kwica abantu bayo mu buryo bugaragara nk'uko nguko udahwitse ni gute ishobora kujya Ukraine yajya gukora ibikorwa nk'ibyo ngibyo ibi yarabihakanye cyane yarabihakanye Anthony Blinken ahubwo akomeza avuga ko ibi ngibi ari ibinyoma by'Uburusiya barimo ahubwo bari gupanga yenda kuzakoresha izi mbunda za weaponsi nyuma yuko babonye ko intambara irimo irabamera ku mutwe ikindi cya kabiri uko bakekaga iyi ntambara siko bayisanze rero kugeza uyu munsi barimo baratakirana amatakira ngo ye yo kugenda babeshyera Ukraine nanone nibyo ibi ngibi Umurusi avuga yuko buri kintu cyose batanze raporo kuri Ukraine ngo abazungu ntabyo bemera ahubwo bavayo bashinja Uburusiya yuko aribwo burimo gupanga gukora ibyo ngibyo baba bamaze gutangaza amakuru nanone akomeza aza avuga yuko Uburusiya bwavuze yuko buzakora ibishoboka byose bukerekana ukuri nyuma yuko abanya Ukraine bazaba bakoresheje izi mbunda
imbunda za wiponizi zirasa uburozi babahaye abongereza ndetse n'abanyamerika ngira ngo nayo ntiwaruyaze ntugerageze kuva kuri paparazzi hagume bundi dukomeze tuhashumikire rimwe jyewe ndahari gatanu kuri gatanu dukomeze tubane muri aya makuru.